Hello guys, muri iyi video ngiye kukwereka ukuntu wareba igikombe cy'isi ku buntu nta gishoro bigusabye. Abantu benshi muri iki gihe cy'igikombe cy'isi bari kwishyura amafaranga menshi bakagura amateleviziyo mashyashya, abandi bakagura abonoma z'ukwezi kugira ngo kino gikombe cy'isi babe bagikurikiye 5 kuri 5. Ndetse abenshi ugasanga bagiye nko mu mabare, bakajya ahantu mu kabari, bapfa kuba bafite televiziyo gusa bagiye kureba igikombe cy'isi. Ugasanga bicaye babyigana, bikakubangamira cyane, kandi ubundi ufite smartphone yawe wakagombye kureba igikombe cy'isi wicariye mu rugo, nta kwirirwa kubyigana n'abantu ngo wishyuye wagiye kureba match ahantu mu kabari. Cyangwa se waba ufite televiziyo ugasanga wishyura amafaranga menshi ya abonoma, kandi hari uburyo bwo kukireba utiriwe wishyura amafaranga menshi, ukeneye mega gusa kugira ngo ukirebe. Bino ni ibintu bizwi n'abantu bakeya, kuko abenshi usanga bari kumvira kuri radiyo. Rero iyi video irajya kurangira uzi ukuntu wareba imipira yose ku buntu. Ndetse iyi application ngiye kukwereka, filime yose uzi yasohotse ushobora kuyirebera kuri iyi application, ndetse buri kimwe cyose ushaka ushobora kukirebera kuri iyi application bitagusabye kudownloadinga ama application menshi. Haba indirimbo, haba filime zasohotse, haba umupira, imipira yose iri kuba ushobora kuyirebera kuri iyi application ngiye kukwereka. Rero icyo usabwa ni ukureba video yose kugeza irangiye, hanyuma nkakwereka ukuntu bikorwa. Ikindi kandi tubibutsa nuko tutagikorera kuri YouTube channel yitwa Fabiowaniki, ahubwo ushaka gukurikira content zacu waza hano muri YouTube hejuru ugasearchingamo ngo Kura YT. YouTube channel yitwa Kura YT niyo twimukiyeho, niyo dusigaye dukoreraho. Ushobora gukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo uzajye ubona n'izindi video kandi zose zigisha ibintu by'ubwenge. Reka dutangire. Ngira nk'uko ubibona, muri iyi application ngiye kukwereka haba harimo ibintu byinshi cyane cyane, ariko iyi application yibanda cyane kuri filime. Urabona ko nk'igikombe cy'isi, imipira yose izaba ibirimo, ndetse iyo ibaye iba iri live kuri iyi application uba uri kuyireba, cyangwa se waba utabishaka ukirebera filime. Haba harimo ibintu byinshi muri ino application, ukaba warebamo icyo ushaka cyose. Tank top screaming lotto, I don't fit you. You see I'm falling, white jokes get you. Boys like, how Vanilla Ice gon' diss you? My motto, fuck lotto. I get the seven digits from your mother for a dollar tomorrow. Nk'uko ubibona hano, haba harimo filime, haba harimo imipira, haba harimo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ukibaza uti: "Rero iri application ni gute wayigeraho?" Kugira ngo nkwereke ukuntu iri application ari application ikomeye, ngwino hano muri Play Store, nurangiza uze hano muri search, aho uri buze ugasearchingamo ngo Movie Box, niko iri application yitwa. Usearchingamo ngo Movie Box, urabona application nyinshi cyane bakurecommendinze, ariko muri izi zose nta n'imwe irimo. Kujya kuyishakira kuri Play Store byagutwara nk'iminsi 5 utarayibona. Nk'uko ubibona, haba hariho application zisa nayo ariko atariyo. Ino application kandi nubwo wayisanga muri Play Store ukayinstalla muri telefone yawe, ntabwo yabikora neza, kuko bajya bakwereka ama ads, bakajya bakwereka ibintu bigiye bitandukanye nyine kubera uba utarishyuye. Muri iyi video rero ngiye kukwereka ukuntu twayihackinga bitadusaba kwishyura, ibintu byose tubirebera ku buntu, kuko hano muri Play Store ntayibirimo. Uraza hano muri application yawe ya Chrome, nurangiza uyifungure, uyinjiremo. Numara kwinjiramo, urareba hariya hejuru muri search aho basearchingira, wandikemo ngo Light Up Keys. Light Up Keys, nk'uko ureba byari byanditse hano ku ruhande. Niba utayibonye, usubize inyuma video. Hanyuma barahita bakuzanira website imeze gutya. Website imeze gutya urahita uzuyikandeho. Numara kuyikandaho, barahita bakujyanamo imbere muri iyi website. Hanyuma urabona ko hari ama application menshi hano, harimo na GTA 5. Ushaka wayidownloadinga, ni game nziza cyane, ariko ibyo ntabwo ari byo twajemo, usibye ko abantu benshi nyine bari barayibuze. Hanyuma uzemo hano hejuru muri search, usearchingemo ngo Movie Box. Hanyuma bahita bakuzanira ama application menshi, urahita ubona iya mbere uba ariyo ukandaho. Numara kuyikandaho, hano haraba handitse ngo premium. Aha ngaha usanga handitse ngo premium, iyi application iraba ariyo original. Hanyuma umanuke hano hasi ahanditse download. Numara kuhakanda, uhita uconfirma handitse download app key. Bahita bakuzana ku kindi website. Hanyuma ukande hariya hejuru haba hari imibare ya tabs ufite muri telefone yawe, nurangiza usubire aho wari uri cyangwa se aho wavuye. Urabona ko ngenda ahita nsubira hano, niyo tab narindiho yo kudownloading. Guys, kandi niba bigeze aha ngaha utarakanda subscribe, ugira vuba uyikande, kandi ndizera ko like yo wayirangije. Hanyuma wongere uhakande. Numara kuhakanda, hariya nari nkweretseho kuverifyinga ko ugiye kudownloadinga iyi app cyangwa se iyi application. Nurangiza wongere uhakande, hanyuma bahita bakuzanira link. Link iriloadinga, hanyuma bayiguhereze yo kudownloadinga iyi application. Nurangiza ukande kuri ino link. Numara gukanda kuri iyi link, barahita bakuzana ku kindi ki website nanone, uhita ukanda hariya hejuru nanone ku mibare, hanyuma usubire kuri ya website wari uriho n'ubundi nanone yo kudownloadinga iriya application. Nurangiza wongere ukande hano handitse ngo download. Application yawe irahita itangira downloading. Hariya hejuru urabona ko iri kwidownloadinga. Hanyuma ushobora kugenda ukareba ukuntu iri kugenda. Urabona ko hano iba iri kwidownloadinga nyine, ugategereza umwanya mutoya ikaba yidownloadinga. Hano iyo imaze kwidownloadinga, uraza ukayikandaho ukaba wayinstalla. Hanyuma urabona ko yarangije, hanyuma ukayinstalla. Urabona ko hano nari ndi kureba igikombe cy'isi nakigezeho. Ndi kureba Sweden ihanganye na Tunisia. Numara kwinstalla ino application rero, ikindi kintu urahita ukora, urahita uza hano urebe ahantu yibitse cyangwa se ahantu yagiye. Nurangiza nuyibona uhita uyikanda. Urabona ko application yacu ngiyi hano, iba yanditseho Movie Box Free Movies. Hanyuma nurangiza uyikandeho. Numara gukanda kuri application, urategereza akanya gato ibanze yiloading nk'indi application iyo ari yo yose. Hanyuma numara kuyifungura, bahita bakuzana kuri tab imeze gutya, cyangwa se bari gutangiza ahandi, ariko ibyo bisabwa byose ubiconfirme. Hanyuma uze kuri tab imeze gutya. Urabona ko haba hariho movie zigiye zitandukanye. Movie zose ziba zasohotse ni hano zihita zibanza kunyura. Urabona nk'iyi filime yitwa Mortal Kombat nayo isohotse vuba, kandi ni filime ikunzwe cyane nk'abantu bakunda nka ya filime yitwa La Casa de Papel. Muribuka ko ikigo cya gitegura La Casa de Papel cyavuze ko kigiye gusohora iyi filime vuba. Rero iyi filime yaje gusohoka, akaba ariyo mpamvu ushobora kukandaho ukayireba. Ni iyi ngiyi yitwa Badini basohoye vuba muri iyi minsi. Rero kujya urabona ko episode ziba zitondetse hano, episode rwose ziba zitondetse hano. Ushobora kureba guhera ku ya mbere kugera ku ya munani. Hanyuma nanone urabona ikurikiraho, indi ikurikira ari ngiyi hano hasi, nayo ushobora kuza ukayikandaho ukayireba. Ukaza ahangaha habanza. Nuhaza urabona ko ahangaha gutya haba handitse ngo FIFA World Cup, FIFA World Cup. Ibi ni ibintu bizaho buri gihe iyo igikombe cy'isi kiri kuba kuri ino application. Bino ni ibintu bizaho buri gihe. Hanyuma ugahita ukanda hano handitse ngo all. Iyo umaze gukanda hano handitse ngo all, uba ugiye kureba imipira yose iri bube. Hanyuma wamara kuhakanda, ugategereza akanya gatoya bikanza bikiloadinga. Urabona ko hano iyo uhageze bakwereka amakipe yose yakinnye, amakipe yatsinze n'ayatsinzwe. Hano hasi uko ugenda umanuka niko bakwereka imipira igiye kuba, igihe iri bubere, cyangwa se urabona ko nk'aha ngaha gutya iyi match iri buhuze Portugal ndetse n'iyi ya DRC Congo. Iyo umupira utaraba, hano haba handitse ngo upcoming, biba bisobanuye ko umupira utaraba, ahubwo uri kuza mu masaha makeya. Hanyuma uyu mupira urabona ko uri bube saa 1 zuzuye. Saa 1 zuzuye nibwo uyu mupira uri bube, ubirebera hano. Hanyuma nanone ushaka kureba izindi match, urabona ko uko zigenda zikurikirana niko amasaha yazo agenda arutana. Iyi ngiyi ikaba iri bube saa 4, hanyuma iyi ngiyi ikaba saa 7, hanyuma hakagenda hakurikiraho n'izindi nyine za saa 4 za n'iz'ejo bundi, gutyo gutyo bikurikirana. Hanyuma nanone rero ikintu uhita ukora hano, uhita usubira inyuma. Wenda nk'iyo umupira uri kuba, wenda warebye umupira uri kuri bube saa 1, hanyuma ukagarukaho hano ari saa 1 nyine, usanga umupira uri hano inyuma n'ubundi. Hariya hambere habanza haba hari umupira uri kuba nyine, bakakwereka ko uri kuba uri live. Nk'aha ngaha gutya ureba ahandi hari amadarapo nyine y'ibihugu biri buhure bihanganye, uhita ubona hari match nyine iri kuba, ugahita uyikandaho hanyuma ukayireba. Hanyuma rero mwibutsa gukanda subscribe, igitekerezo ufite ucyandike muri comment, kandi ndizera ko like warangije, igitekerezo ufite ucyandike muri comment.